Hello guys, hello guys, nkuko mubibona turacyari gutembera hirya no hino. Twakiriye undi mukobwa imbere ya kamera. Nkuko mubireba, turi kumwe n'umukobwa mwiza cyane. Bite? Ni byiza. Witwa nde? Koresha mikoro yawe. Sonia. Witwa Sonia. Waba ufite n'izina ryiza, Sonia. Umeze neza? 2024 wayitangiye gute? Neza cyane. Urabona biri kugenda amahoro ni amahoro? Ni umutekano pe. Hanyuma se watubwira, sinema nyarwanda ujya uyireba? Gakeya. Watubwira nk'abakinnyi batanu ujya ubona bagukinira neza cyane? Amazina yabo? Ego nyine bakinana, kuko niyo yakunzwe kumenyekana. Bakinana se, Mama Nike. Kandi si ubu Nana. Harya mbaje batanu? Nikuze muri City Maid. Ba Okay, niba bari kugorana, abakinnyi bo ni benshi, ba Mitsutsu, na ba Mitsutsu. ba Regisi n'abandi nk'abo. Ese ubona sinema nyarwanda iri kuzamuka gute, uko uri kubibona? Sha, bari kugenda bimprovinga bitewe n'izo twabonaga kera. Amashusho amwe n'amwe ari perfect, amasound nabyo ni sawa. Ahubwo bakomereza hariya bagenda. Hanyuma aba junior uri kubona bari kuzamuka muri no new generation bo muri kubona bari kuza bate? Sha, nabo bari gukora uko bishoboka pe. Yego, urakoze Courage. cyane, urakoze cyane kubw'umwanya wawe. Ikiganiro cye nakagaruka, reka tumurekure akomeze n'akandi kazi. Sawa, bye bye, thank you. So what's up, what's up guys, mumeze mute? Aracyari wa muhungu wanyu Cowboy, nkomeza kugenda mbaho utuntu twiza rwose nk'utu ngutu. Aka kanya ubu ngubu ahangaha mpagaze ndi kumwe n'umusore mwiza cyane, muramubona, Amazina witwa nde? Nzayisenga Vitali. Nzayisenga Vitali. Yes. Okay. Nanjye amazina nitwa Cowboy. Yes. Cowboy rwose, ugiye kuri YouTube nk'uko abarijisi wose ujya ubakurikirana. Oje. Urabafana bya hatari. Cyane. Ubu aka kanya noneho uri kumwe n'umusitari Cowboy. Ehe. Nkaba ngira ngo tuganire gutya. Yes. Ni utubazo duke ngiye kukubaza, ubundi nkureke wigendere, nta kibazo. Hari ribi? Nta ribi. Mbo mu buzima ndabona ufite hano thermos. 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 Ese izi thermos ubu urimo urazikoresha iki? Izi teremusi ziba ziri mu kazi, nanjye ndi mu kazi. Yego. Mba ngiye kuzana ibicuruzwa. Haba hari ubu ngubu harimo ubuyi? Wapi. Icyayi. Ngiye kukizana. Ugiye kukizana? Njyana ku kazi. Okay, noneho twagiye. Noneho reka nkubaze akabazo. Ni iki kintu kikubabaza mu buzima bwawe? Ikintu kimbabaza? Yego. Kikubabaza rwose ukumva wanaturikana umuntu ukwegereye. Nk'igisasu. Kuba nasanga chérie wanjye ari kumwe n'undi musore. Ha. Ni ukuvuga ngo ikintu cyamubabaza uyu muhungu ni ukuba yasanga chérie we ari kumwe n'undi musore. Icyo kintu nicyo kintu cyamushengura mu buzima. Cyane. None se ni iki ukunda mu buzima bwawe? Mu buzima bwawe ukunda iki? Ikintu nkunda? Ukunda rwose ku buryo wicara ukumva ewana iki kintu ukibonye byaba ari vanseni kuri wowe. Ikintu nkunda? Yego. Iyo mbonye umuziki cyane cyane. Ukunda umuziki? Ewana umuziki. Nari. Ubu aka kanya wandirimbira ku ndirimbo se? Ukunda izihe indirimbo? Ukunda nk'uwuhe muhanzi hano mu Rwanda ngo ndirimbire indirimbo ye? Wambwiye ko ukunda umuziki. Umuhanzi wese ndamwemera. Wa hano mu Uwo Rwanda? ari we wese. Okay, gira indirimbo ya Bruce Melody ndirimbira. Indirimbo ya Bruce Melody rwose uyindirimbire ho gatoya. N'abafana hari ababa bari kukureba rwose bavuga ati uyu muhungu rwose ari tayari, eh? Ibyo avuga ni ukuri. Basibaye nyinshira. Iteka hari ukuntu ujya utungura umuntu utamuteguje, ukagira nk'ikintu umubaza, ugasanga ni ibibazo. Ariko ubu ngubu nyine kuba yagira indirimbo aririmba biramucanze kubera ko afite nyinshi. Zibaye nyinshi cyane. Zibaye nyinshi cyane. Eh. Wabuze n'imwe ikinya? Zimwe ziraza ari nyinshi. Zirimo ziraza ari nyinshi, wabuze amahitamo. Eh? Bo ubwo nacyo icyo ngicyo reka tugisimbuke. Bo ibibazo, ikibazo. None se aka kanya ni iki chérie wawe muri kumwe ukumva? Ni iki wishimira igihe uri kumwe na chéri wawe? Icyo nishimira. Muri kumwe, ku buryo bwose ureba chéri wawe ukumva ewana ibintu ni neza, ukumva muri wowe uranezerewe. Iyo Ni iki kigushimisha? Iyo ambwiye ati "Ndagukunda," ewana agahita aza akakuryamaho. Yababa we, ariko wa muhungu we, noneho nawe umuhungu hano arimo aragumya kunsetsa ngo chéri we yamuryamyeho rwose aba yumva yishimye cyane. Akakuryama muri ibi bituza, ufite n'ibituza binini, uzi ukundusha ibituza do. Ukumva uranezerewe Waba cyane. ari neza cyane, bamfata mutatandukana. Ubundi ukamukubita n'ubuye tayari, amabuno akagenda akaza. Umuhungu wacu rwose, bo none se umukunzi wawe yakubwiye ko agukunda, none se niki wowe umukorera ukabona ko yishimye cyane? Ikintu umukorera rwose, hari ukuntu wenda aguhamagara akakubwira ati "Se chéri, nshaka aka kantu aka n'aka ngaka." Ni iki kintu umukorera ukumva ukabona kanezerewe, nawe kandi akakubwira ati "Rwose chéri, aha ngaha rwose ibintu ni vatseni, ndishimye"? Nk'ubwo iyo andyamyeho, yewe nanjye nk'ubwo ati "Ndagukunda," ubwo nyine uba uri no kumukoraho, uhita umuririmbira. Ukamuririmbira. Mbwira nk'akaririmbo rero chéri waba ajya kuririmbira, cyangwa se wowe umuririmbira. Kambwira, kambwira. Natwe tubaye twinshi, natwe twabaye twinshi. Buriya chéri we hari ukuntu ajya muririmbira uturirimbo twinshi, cyangwa nawe akamuririmbira uturirimbo twinshi. Bo aka kanya twari turi kumwe n'umuhungu wacu rwose, afite na Tremus hano. Ndagira ngo nkubwire wakoze kuduha umwanya wawe tuganira aha ngaha, sibyo? Bo tukomeje kugenda tubaha ibintu byiza rero. Umuhungu aragira ati "Njye ikintu kinshimisha mu buzima ni ukubona chéri wanjye ndyamye mu gatuza rwose, mu gituza nako nk'icya Goliyati." Ntabwo twabimubajije ibyo. Turakomeje.